Kizito Mihigo umumaritiri utuvutsemo ejo yarashyinguwe. Turashimira abitanze bose bakamuherekeza uko bikwiye. Ababonye umurambo we barangije kwemeza ko yari afite ibikomere mu maso, ibikomere bitatu, ku itama ry'iburyo, ku itama ry'ibumoso no mu gahanga. Ibyo bikomere bisobanura iki? Turabigarukaho mu kanya. Ngo nta nubwo ari ibikomere gusa, ahubwo no mu maso yanzobeye ngo yari yahindutse umutuku cyane, umutuku. Ibyo byose bisobanuye iki? Turabigarukaho. Mu kuganira mu mezi yashize, Kizito Mihigo yigeze kunenga cyane. Anenga kuri porogaramu nari naratangije kera yitwaga Dusangire Ijambo, yuko buri cyumweru nafataga amasomo ya liturujia yasomwe mu misa za Kiliziya Gatolika, noneho nkagerageza gusangiza abandi uko nayazirikanye nuko nyumva, nkagerageza gusobanura uko mbyumva nkabisangiza abandi. We yavugaga ko byamufashaga. Yego, hari n'abandi benshi bari barambwiye ko bibafasha, ariko nari narisha amatwi ndamwihorera sinabigarukaho. Ubu rero ntaho nakongera kumucikira, ntabwo nakongera kumubeshya. Iyo gahunda irongera iragarutse buri cyumweru kubera ko yabinsabye, kandi ubu nkaba ntagishoboye kumuhakanira. Ndajya ngerageza mu ntege nke no mu bwiyoroshye gusangira n'abandi amasomo ya liturujia y'icyumweru, mbabwira uko nabyumvise, mbabwira icyamfashije, yenda kuko wa mugani mu kuyasangira gutyo nanjye byamfashaga ubwanjye kuko bimpa umwanya wo kuzirikana ayo masomo akagira icyo anyungura. Ariko niba hari abandi byagira icyo bifasha nabyo, iyo porogaramu rero Kizito Mihigo arayigaruye. Kuri iki cyumweru mu Kiliziya Gatolika, mu nsengero zose, mu makiliziya yose, basomye cyangwa se barasoma isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'abareviti, abareviti mu mutwe wa 19. Baraza kwikiriza iryo somo na Zaburi y'102 cyangwa 103. Isomo rya kabiri ryavuye mu Banyakorinti umutwe wa 3 kuva ku murongo wa 16 kugera kwa 23. Naho ivanjiri ni ya Matayo umutwe wa 5 guhera ku murongo wa 38 kugera ku wa 48. Muri uku kuzirikana ndibanda kuri iyo vanjiri, ngira ngo nsome hanyuma tugerageze kuyizirikana dufatanyije. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Mwumvise ko byavuzwe ngo ijisho rihorerwa ijisho, iryinyo rihorerwa irindi. Ngeweho mbabwiye kudashyamirana n'umugiranabi. Ahubwo nihagira ugukubita urushyi mu musaya w'iburyo, mutegeze n'uwundi. Nihagira ushaka kukuburanya ngo agutware ikanzu yawe, mwegurire n'igishura cyawe. Nihagira uguhatira gutera intambwe 1000, muterane 2,000. Ugusabye umuhe, n'ushatse ko umuguriza ntukamwihunze. Mwumvise ko byavuzwe ngo uzakunde mugenzi wawe wanga umwanzi wawe. Jeweho ndababwira ngo nimukunde ababanga, musabira ababatoteza, bityo muzaba abana ba So uri mu ijuru, we uvusha izuba rye ku babi no ku beza, kandi akavubira imvura abatunganye n'abadutunganye. Nimwikundira gusaba bakunda, muzahemberwa iki? Ese abasoresha bo siko babigenza? Maze se nimuramutsa gusa abo mu bindimwe, muzaba murushije icy'abandi? Ese abatazi Imana bo siko babigenza? Mwebweho rero muzabe intungane nk'uko So wo mu ijuru ari intungane. Nibyo, mwumvise ko byavuzwe ngo ijisho rihorerwa ijisho, iryinyo rihorerwa irindi. Ngeweho mbabwiye kudashyamirana n'umugiranabi. Iri somo ubwaryo, iri jambo ijisho rihorerwa ijisho, iryinyo rihorerwa irindi, riri muri Bibiliya, ariko ryari rinasanzwe hanze ya Bibiliya, kuko ni itegeko rizwi ryavuye muri kode yitwa Hamurabi. Iyo kode ya Hamurabi yari intera ndetse abantu bateye. Ntabwo kwari ugupfa kuvuga gusa ngo ubu ngubu iyo tubirebye twagira ngo ntabwo ari ibintu bikijyanye n'igihe. Ariko mu 1750 ubwo
iyo kode ya Hammurabi yasohokaga yari intambwe ikomeye, kuko abayahudi bari bavuye mu muco witwaga uwo guhora. Mwibuke muri Bibiliya igihe bavugaga ngo Gahini azahorerwa inshuro 7. Ni umuco wakurikiranye abantu. Gahini amaze kwica Abeli, urabakurikirana wa vengeance, wo kwihorera, ariko bakarimbura imiryango. Iyo hicwaga nk'umuntu mu muryango, bajyaga mu miryango y'uwishe bakayirimburira kuyimara. Iriya kode ya Hammurabi rero yari ije ari un principe juridique. Bari bateye intambwe bashyizeho itegeko kugira ngo bahagarike ko urwango, la haine, ikomeza kuba ari nkaryo tegeko rigenga abantu. Ibyo byo kurimburana bihagarare kugira ngo imiryango itazashira. Abayahudi rero bafashe mbabarire Abayahudi bafashe iryo tegeko rivuye muri Mesopotamia, barigira iryabo ndetse barishyira muri Bibiliya. Baribona mu ijambo ry'Imana nk'ingufu zigiye guhagarika uwo muco mubi wo kurimburana abantu bihorera. Ni iryo tegeko barigitagara Loi d'Italion, ryari muri iriya kode ya Hammurabi yo mu 1750. Abayahudi rero bafashe ako kantu, bafashe icyo kintu, babona ko ari ikintu gikomeye, aho kugira ngo abantu bakomeze kugengwa n'umujinya n'agahinda n'ubwoba ndetse n'urwango kugira ngo barimburane batyo bihorere, bahitamo kurihagarika. Bavuga ko ari ijambo ry'Imana. Le châtiment était limité, proportionnel à l'offense. Ni ukuvuga ngo biyemeje ko bazajya batanga igihano ariko bakigereranije n'icyaha cyakozwe. Niba ari iryinyo rimwe, bati mupime neza mukure mu iryinyo. Niba ari iryinyo ry'imbere bakuye, nawe mumukure iryinyo ry'imbere. Niba ari ikijigo bakuye, nawe mumukure ikijigo. Niba yamenye ijisho rimwe ry'iburyo, bamenye iryo ngiryo gusa, ntibamenye irikurikiyeho. Yari intambwe ikomeye. Aho ngaho hari ukuntu Nyagasani agenda twigisha. Nyagasani agakoresha ikintu cyitwa pedagogie. Pedagogie ni ukuvuga kurera abana, uburyo bukoreshwa mu kurera abana. Umwana mutoya ntabwo umwigisha ibintu byose icyarimwe, ahubwo umwigisha gato gato. Ntabwo umwigisha ibyo abantu bakuru bose bazi, kuko ubuzi ko azagenda yumva kimwe kimwe. N'Imana niko bitugenzereza, ntabwo twigisha ibintu byose icyarimwe, ahubwo igenda itanga isomo rito, isomo kugira ngo tuzagere igihe twumva. Buriya rero mu kutwigisha inyuze kuri ririya tegeko bitaga la Loi d'Italion, ijisho rihorerwa ijisho, kwari kugira ngo izageze ahantu itwigisha ikintu gikomeye. Ikintu gikomeye ni ukumera nk'Imana. Ni ukumera nk'Imana, itwigisha kumera nkayo. Nibyo iri somo ryavugaga ngo mube intungane nk'uko so mu ijuru ari intungane. Ariko ko ibyo bigaca muri iriya ntambwe yagombaga guterwa, turengara Loi d'Italion ubwayo. Turengara Loi d'Italion. Barababwiye ngo ijisho rihorerwa ijisho, iryinyo rihorerwa irindi. Ngeweho mbabwiye kudashyamirana n'umugira nabi, ngo ahubwo umuntu nagukubita urushye mu musaya umwe utege n'undi. Iyo yari intambwe ikomeye cyane, na n'ubu tukigishwa, ariko igerwaho n'abantu mbarwa. Abantu bumva ko batagomba kwihorera inabi ku yindi. Abantu bumva ko ingufu zo gukunda mu mutima wabo zishobora guhindura umugira nabi nawe akaba umuntu, aho kugira ngo umukureho. Abo bantu rero mbarwa nibo babasha kumva koko, babasha gusa n'Imana. Ngo Imana ngo igusha imvura yayo ku babi no kubeza, ikavusha izuba ku babi n'abeza, ku batunganye n'abadatunganye. Abayahudi barabyumvaga kuko bari abahinzi, bazi agaciro k'imvura, bazi agaciro k'izuba, bazi ko izuba ritavuye, bazi ko imvura itaguye imyaka yabo itamera. Iyo babonye Imana rero iyigushije, ikayigusha ku babi, ikayigusha ku beza, bagasarura, baravuga ati Imana koko, Imana ni inyampuhwe, Imana ni inyambabazi, misericordieux, miséricorde. Itanga umutima wayo, ububasha bwayo no gukoresha ubushobozi bwose yifitemo kugira ngo ikize umugira nabi ahinduke muzima, ntago ari kumurimbura. Imana kandi kadusaba kumera nkayo. Izo ni ingufu zikomeye, ni nazo zitwa ingufu za no violence, la force de l'amour, la force de la charité, la force du don, la force du pardon. Kubasha kubabarira, kubasha kwakira undi yakugiriye nabi ukanamubabarira. Izo ngufu zo kumubabarira yakugiriye nabi, gutanga imbabazi, kubabarira, izo ngufu ngo nizo zonyine zishobora guhindura umugirana nabi. Naho ubundi yagukubise ikofi nawe ukajyaho mukarwana, mubamubaye abagira nabi babira bakwanduje indwara yararwaye. Izo ngufu nizo zitwa ingufu za no violence.
maze rero ubu biranshimishije kubivuga muri iki gihe kuko mfite umuntu wabigerageje, noneho nareberaho urugero. Kera najyaga mbiganira numva ngerageza kubyitoza nkagira ngo wenda nabigezeho cyangwa se nzabigeraho, ariko nabonye umuntu noneho umuntu wabigezeho. Uwo ni Maritiri Kizito Mihigo. Mu Rwanda rufite ibibazo bikomeye, mu Rwanda rukirimo la loi d'Italio, ndetse ruri inyuma ya la loi d'Italio kuko bo mu Rwanda baracyahora bakarimbura amamiliyoni y'abantu. Ntabwo ari ukuvuga gusa ngo ijisho ngo umuntu yamenye ijisho tumumenera imwe, oya bararimburana n'umuryango. Ibyo tumaze imyaka 40 ari uko twiberaho mu Rwanda, abantu bapfa buri munsi, bapfa barimbuwe kubera urwango, la haine na vengeance. Noneho byagera nk'ubutegetsi rero, ubutegetsi bwo bugakoresha n'ingufu zose zakagombye kurengera igihugu n'abaturage, bukazikoresha burimbura abantu umwe cyangwa benshi icyarimwe. Turi inyuma y'iriya loi d'Italio, n'iriya loi d'Italio yo mu 1750 ntabwo iremerwa mu Rwanda, ntabwo iragerwaho ngo nibura iriya principe juridique, nibura n'igihugu kibe kiyigenderaho nibura. Reka turi inyuma cyane aho Abayisiraheli bari aho bajya kurimbura, bajya kwihorera bakarimbura imbaga, bakarimbura imiryango, niho tukiri. Umuntu rero mbona ko agiye gushyirwa mu rwego rw'abatagatifu ku buryo butazatinda cyane, witwa Kizito Mihigo, yishwe muri iki cyumweru gishize, yishwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda. Uwo muntu rwose neza uko yabayeho muri kiriya gihugu, yabayeho atwereka ko afite ukuntu asa na data uri mu ijuru kuri yabitwigishije, byo kuvuga ngo nawe yatuganirije uko yabayeho nyuma ya jenoside yabaye, ababyeyi be bamaze gupfa. Kizito Mihigo yashakishije kwihorera, niko yatubwiye nibura, yashakishije kwihorera kubahiga abo yatekereza ko bishe umubyeyi we papa we. Bukeye ibyo bivamo ati ibi ntabyo, ati nababarira, ararekura mu mutima. Ndetse bukeye ati abo bantu si ukubabarira gusa ntibihagije, n'abavandimwe banjye ngomba no kubashaka, tugafatanya, tugasengana, tugatera imbere. Gusa ingabire yo gusaba imbabazi no kuzitanga arabiririmba, abishyira mu ndirimbo, asabira abagize nabi n'abagiriwe nabi ngo bahinduke abatagatifu. Mwibuke indirimbo akira uru Rwanda mani horaho, amagambo meza avugamo akiriza imfubyi n'abapfakazi, akira abahemu n'abahemukiwe, ubahinduremo abatagatifu. Ndabiririmba mu kijwi cyanjye, ntabwo mbiririmba mu ijwi ry'itagatifu rya Kizito, ariko amagambo nayo ngayo. Ageze kubahemutse n'abahemukiwe ngo bombi bahinduka abatagatifu. Murumva naha nyine turi, ni kuri iyi ntera ya nyuma yo kumva Imana icyari cyo. Mu by'ukuri ni Imana ntabwo ari twiri guhisomo gusa ry'uko twebwe twakwitwara, ikuduha isomo icyo iri cyo. Imana ni umunyampuhwe, ni umunyambabazi, irababarira, iritanga kugira ngo abantu bakire. Kizito niho yarageze, uru rwego yari yaradusizemo, kandi ari umwana mutoya, yari yaradusizemo, atinyuka kubiririmba ahantu badashaka kubyumva, ahantu hari ubutegetsi budashaka kubyumva. Atinyuka kuririmba ati abantu mwivangura, abantu bose n'abavandimwe, turi abantu twese, ntituzabaho tudatanze imbabazi ngo tunazihabwe. Maze rero hari ikintu cyantangaje kindi gikomeye muri buriya buryo bwo guherekeza Kizito Mihigo wishwe nk'umumaritiri, kuko yapfuye ibitekerezo bye, yapfuye ukwemera kwe, kandi ukwemera ko niko Kiliziya yigisha, niko Kiliziya Gatolika yigisha. Nubwo ababyigisha ubwabo batabasha no kubishyira mu bikorwa, ariko Kizito yari yarabyumvise, kandi n'umwana wacu agerageza kubishyira mu bikorwa. Niyo mpamvu tumusingiza, tukamushimira ko yatubereye urugero. Ikindi cyantangaje ni umubyeyi we mu magambo make yavuze, akayavugana ubutwari na dignité idasanzwe. Yagize ati ubu ngubu aho igihe kigeze, niba hari uwo nahemukiye ndamusaba imbabazi, ndasaba imbabazi. Ibyo mwigeze mubibona? We bakwiciye umwana ibikomere biragaragara ko atinize, atikize mu kiziriko nkuko barubeshye bariho babeshya. Urabona ko umwana bamukwishe urabizi neza, uti nge ndasaba imbabazi. Bishatse kuvuga iki buriya? Ndasaba imbabazi. Sinshaka gutinda kuri ijambo ry'uwo mubyeyi, ariko ririmo ubutagatifu nabwo bukomeye cyane. Umubyeyi yarangije kumva isi turi mu kwiteye, yarangije kumva igihugu turi mu kwiteye kiteye, yarangije kumva abari baramubeshye, yarangije kumva umugome ukoresha imbaraga za shitani arinde. Aravuga ati ahari mu butungane Imana inyihereye, ubu ngubu mperekeje umwana wanjye nka Bikira Mariya yaherekeje umwana we, ati ngewe ninge usaba imbabazi, ndasaba imbabazi niba hari unahemukiye. Izo mbabazi nizere ko ahubwo ntazakeneye, kuko nta cyaha dukoreye, ariko ubwo yabivuze buri afite icyo ashaka kuvuga.
natwe dukwiye kumwigiraho. Ndetse yibutsaga ijambo umwana yaririmbye ngo ingabire yo gusaba imbabazi no kuzitanga. Abanyarwanda bakwiye gusaba imbabazi kandi bakanazitanga. Dukwiye gusaba imbabazi tukazitanga, niho tuzasa na data wo mu ijuru. Ariko hari ikindi rero, nitegereje abaherekeje nyakubahwa Kizito Mihigo, umumaritiri wacu, nsanga nyine ni rubanda rugufi, rubanda babandi yahojeje barya, yafashije gusenga, nibo bamwumvise, nibo bamwakiriye. Burya no mu gihe cya Yezu nibo bamwakiriye. Abakuru bacu, abo basaseridoti bakuru n'abategetsi bakuru b'igihugu bari kubikurikirana kuri YouTube. Nkanjye uri Burayi utashoboraga kuhagera, utemerewe no kuhagera, bari kubikurikirana. Ndabizi ko babikurikirana, ariko kuri YouTube kure bahunze. Si ubwa mbere banahunze, nanone bahunze. Ntabwo bari bahari. Aho abaturage bari kubabara, aho Imana yagushije ya mvura igaragaza wenda umugisha w'umwana, bo ntibari bahari. Icyakora abasaseridoti bari bahari, bamushyigikiye b'intwari cyane, n'abakirisitu ba rubanda rugufi bari bahari, bamuherekeje. Bene abo nibo babona ijoro mbere, ni nabo bakiriye Yezu, ni nabo bakiriye agakiza mbere. Ubundi Yezu yagambaniwe nande? Yagambaniwe n'abo basaseridoti bakuru. Abiwacu bose ntabwo bagambaniye Kizito, ntabwo ari bo bamugambaniye rwose. Ndavuga n'abepiskopi ba Kiliziya Gatolika, ariko bagize ubwoba. Kandi mu kugira ubwoba kwabo ntabwo ari bizima, kubera ko hari uwateye ubwoba baremera, cyangwa se babwiye ngo bamushyigikire ntibaherekeze Kizito kugira ngo ubutungane bwe butagaragara, barabyemera. Ibyo ngibyo tuzabigarukaho ikindi gihe. Ariko ubugwari bw'abayobozi nta gihe bwigeze buba ingabire iturutse mu ijuru. Ubugwari ni bubi. Ubugwari ni ukugambanira nta mushinzwe. Iyo uri umushumba ugahunga aho rukomeye, wagombaga gutanga ubuhamya, kandi uri mu nshingano zawe utanatandukiriye, haba hari ikibazo. Ariko nicyo tukivugaho uyu munsi, kuko uyu munsi kidushishikaje ni ukwirebera Kizito Mihigo, izina rya kinyarwanda rigiye kuzashyirwa mu rwego rw'abatagatifu. Bibejo ubundi bizagerwaho. Ahubwo ndashishikariza iyo rubanda rugufi yumvise, ifite amaso yo kubona, ko dutera hejuru tugasaba ko Kizito ashyirwa mu rwego rw'abahira ako kanya, ko ashyira mu rwego rw'abamaritiri, kuko yapfuye nk'umumaritiri. Ibimenyetso byose biruzuye. Ngewe mbibabwira ndi umusaseridoti, ndabizi neza ibimenyetso byose biruzuye. Sinjye ubigena kumushyira mu rwego rw'abatagatifu. Iyo bari njye ubigena, ngira ngo natangiye kubivuga kare rwose ako kanya. Ariko ndahamya neza ko Kizito yerekanye ibimenyetso byose, kuko nta bindi turabizi, ntabwo Roma igihimba. Ni ibimenyetso by'umuntu werekanye urukundo, agahamya Imana aho rukomeye. Kizito rero ntawamurushije mu Rwanda. Mu Rwanda yahagaze ku maguru yombi, kandi ari umwana muto, akora uko ashoboye, maze ahamya Imana aho rukomeye. Atwigisha kubabarira no gusaba imbabazi. Kibeho irongeye ibaye imfura mu Rwanda rero. Kibeho yabonye amabonekerwa yaduteguzaga ko u Rwanda rugiye kugwa mu ishyano, ko u Rwanda rugiye kugwa mu kaga nitudahinduka mu mitima. Irongeye bya mu maritiri wa mbere Kizito Mihigo. Nizeye ko yabazirika twajyaga tuvuga izuba ku Kibeho izaba bazirika koko ya reconciliation, bazirike de la reconciliation, bazirika yo kunga abanyarwanda. Iyo bazirika yaba byashoboka ngo izitirirwe mutagatifu Kizito Mihigo, kubera ko niho avutse, niwe watwigishije kurusha abandi kuva u Rwanda rwatangira kubaho, gusa na data wo mu ijuru, nkuko tubisabwa mu ivanjiri uyu munsi, tubabarira, turekura byose, tutagendera kuri kujisho rihorerwa irindi, ahubwo tubabarire n'abaduhemukiye, ndetse tunabasabire kuba batagatifu. Mbega Kizito ngo ari umutagatifu ukomeye. Kizito ndabibabwiye azaba umutagatifu ukomeye. Maze Kizito rero umutagatifu, urabona u Rwanda usize uko rumeze. Dusabire twese, usabire umubyeyi wawe, uretse ko nabonye akomeye, uretse ko nabonye nawe ari intungane, nawe nabonye afite umutima w'ubutungane udasanzwe. Musabire ntasigare mu gahinda, kandi uhari kandi uzamuba hafi. Usabire abanyarwanda imbere ya Yezu, imbere ya Bikira Mariya, upfukame, ucurange, ubaryohereze nkuko wajya guturyohereza hano ku isi. Uhimba indirimbo zo gusingiza Uwiteka, none uri imbere y'amaso ye n'imbere y'ubwiza we. Ikinyarwanda kiririmbwe mu ijuru. Babwira uti ibyo ari byo byose, icyo dusize hari inyuma, abaturage barahangayitse. Abaturage bahorana umutima udiha, kubera ko bayobowe nabi, bayobowe n'abantu bica, bayobowe n'abantu batagira impuhwe. Banguka Nyagasani, udufashe kongera gusubirana igihugu kivukamwe abatagatifu. Abamaritiri babe bake, ariko kivukemwe abandi batagatifu, bavukira mu gihugu kirimo amahoro, batavukira mu gihugu cyica abana bacyo, mu gihugu cyikora mu nda. Duha ubutegetsi bukunda abaturage, duha abategetsi bashishikazwa no kutamena amaraso y'abaturage, ahubwo bashishikazwa no kurengera abaturage.
dore Gakizito wa munyamakuru ejo watubwiye ko wari ufite ibikomere mu maso bivuguruza abari baratubeshye ngo wariyahuye. Ibikomere ku itama ry'iburyo, ibikomere ku itama ry'ibumoso, igikomere mu gahanga, bivuga ko wagiriwe nabi. Ndabyibuka ukuntu wambwiye kandi ndatekereza ko biganirije n'abandi, utigiye bagufunga bwa mbere baragukubise barakunoza, atari ku kintu bashimira nuko batakoze mu maso yawe, batakoze ku ruhanga rwawe, ngo bakubise ikibuno baragitosa, niko wambwiye, ndumva warabibwiye n'abandi. Atari ko ntibigeze bagukora mu maso, ku jisho, mu ruhanga, ngo ntibigeze bahakora, ntibigeze bashaka kugukomeretsa aho hantu ngo nicyo wabashimiraga. Rwa ruhanga noneho barukozeho, ariko ibyo bikomere bagusizeho bitatu bisa n'ibishushanya umusaraba. Ibyo bikomere ni wo mugisha wawe. Ibyo bikomere ni nka bya bindi bya Yesu byarasigaye, ibikomere bya Yesu we byari 5, we baguhaye 3, ariko ibyo 3 nuko ariho batweretse, ibindi biri hasi, ibindi biri aho tutabonye, bahishe batatweretse. Ndahamye ko ibikomere 5 bya Nyagasani bikuriho ubifite. Ibyo bikomere rero batweretse byerekana ububabare wanyuzemo, aho wameshe ikanzu yawe mu maraso ya ntama, nibwo butungane bwawe, wenda niyo shusho tuzasigarana. Abazagushushanya mu minsi ya mbere, ibyo bikomere bazabyibuka, bigaragaza ububabare wahuye nabwo, kugira ngo usinye ku buryo budasubirwaho ko wahamije Imana aho rukomeye, ko wabaye umuhamya wa Nyagasani ukoresheje amaraso yawe, ko wasinye kuba umumaritiri w'urukundo n'ubwiyunge. Nuko rero turakwiyambaza udusabire mu ijuru imbere ya Yesu Kristo waducunguye n'umubyeyi Bikira Mariya, utubera ambasaderi mwiza. U Rwanda mu gihe kidatinze ruzabona amahoro aturutse mu ijuru, ruzabona ubutegetsi butanga ihumure n'ituze, maze abaturage basubiza umutima mu gitereko, babikesha isengesho ryawe, babikesha isengesho ry'umubyeyi Bikira Mariya utazahwema kutuvuganira, n'umwana we Yesu Kristo waducunguye. Amina.